nyuramo baguha amaraso ntiwagenza gute? Ntayo washobora. Ariko tugiye kureba inzira yagenje gute yaharujwe amaraso. Yankunda gutanga ingero rero, buriya iyo abantu bagiye kurwana bashaka gufata nk'agace runaka, abo basirikari rero kugira ngo bazagera kwako gace nuko hari abagomba kugenza gute? Kumena amaraso. Nuvuga ngo abagatuyeho nabo ntibashaka kugenza gute? Ntabwo baba bashaka kukavaho. Niyo mpamvu rero kugira ngo abandi bari kuza aho hantu bagomba kugwana, bamwe bakagenza gute? Bagapfa, kugira ngo abantu babashe kugera mwako gace. Reka twongere twigendere tujye mu ijambo ry'Imana. Abisirayeli bamaze kugwira muri Egiputa, Uwiteka atuma Mose kugenza gute? Kubakurayo. Nuko Mose aragenda, ageze muri Egiputa akora ibitangaza byinshi, ariko abikora imbere y'umwami Farawo, ariko Abisirayeli yanga kugenza gute? Yanga kubarekura. Byabaye ngombwa yuko hagomba kumeneka amaraso kugira ngo Abisirayeli babone inzira barekugwe bagenze gute? Bagende. Inzira yaharujwe iki? Amaraso. Kugira ngo Abisirayeli bave muri Egiputa bafate inzira bagende, nuko amaraso yagombye kugenza gute? Kumeneka. Nukuvuga ngo habaye intambara kugira ngo Abisirayeli babashe kugenda. Nimujya rero mu gutegeka kwa kabiri igice cyaho cya 20 muhereye ku murongo wa mbere, aho baratubwiye ngo amategeko y'intambara. Nukuvuga ngo niba tugiye gufata aho hantu kugira ngo hazagire umutekano, habe nyabagendwa, nuko hagomba kuba intambara. Rero niyo ntambara igomba kugira iki? Amategeko. Mwumve uko Abisirayeli bahawe amategeko. Kaduhere ku murongo wa mbere. Nutabara kurwanya ababisha bawe, ukabona amafarashi n'amagare n'abantu babaruta ubwinshi, ntuzabatinye, kuko uri kumwe n'Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya hehe? Cya Egiputa. Kandi nimwigira hafi y'intambara, umutambyi azigire hafi y'abantu ababwira ati, nimwumve Abisirayeli, uyu munsi mwigiye hafi y'ababisha banyu murwanya, imitima yanyu nticogore. Cyo cyari icyambere. Niba mugiye kurwana tukaba tugeze aho dusumanye n'abanzi bacu, icyambere nuko imitima yacu idakwiye kugenza gute? Gucogora. Kuko numutangira gucogora muramwatangiye kugenza gute? Gutsindwa. Icya kabiri, ntimutinye, ntimugire ubwoba. Nubwo abantu mwababonye ari benshi, ariko ntimugire iki? Ubwoba. Gatatu, ntimuhinde imishyitsi imbere y'ababisha banyu. Nukuvuga ngo nitugera imbere y'ababisha bacu, uko twabona ari benshi cyangwa se bafite ibikoresho byinshi, twe guhinda iki? Umushyitsi. Ngo ntimubakukire imitima, ngo mugire ubwoba. Ibyo byose rero nibyo byagombaga kuranga, cyangwa se ni bimwe mu biranga abasirikare. Abantu bashobora kuba ari benshi, ariko abantu bake bakagenza gute? Bakabatsinda. Icya mbere rero nuko batagira ubwoba. Icya kabiri, ntabwo batinya cyangwa se ngo bakuke imitima, kubera ko babonye abantu bari kurwana nabo bafite intwaro nyinshi. Icyo gihe rero abo bantu baba bagomba kugenza gute? Gukomera. Ibyo bintu rero bigomba kuranga abo bantu. Nimukomeza mugasoma hepfo, hari ibyo umutambyi yagiye avuga. Abasore barambagije bakaba bavuga yuko abageni babo, abafite inzu nziza, mbese abagifite ibintu byinshi, bari gutekereza mu ntambara, bazaga gutuma abantu bashobora gutsinda. Kubera yuko umuntu utekereza ko afite umugore mwiza, ahari yagera ku rugamba yamutekereza agacika intege, agatuma bagenzi be bagenza gute? Batsindwa. Ibyo byose rero natwe mu ntambara turi kurwana uyu munsi, hari byinshi tubuzwa kuhagarika,
hari byinshi turi kurarikirwa kureka. Nubwo iyi nzira turi gucamo nababwiye yaharujwe iki? Yaharujwe amaraso. Ariko aya maraso yaharujwe iyi nzira kuba turiho tubona aho tunyura, kuba tuza gusenga, nuko Yesu Kristo yamenye iki? Yamenye amaraso ye ku musaraba, tukaba turimo tugenda muri iyi nzira. Ariko nyamara muri iyi nzira hari ibyo turarikirwa kureka kugira ngo natwe tuzagera aho yagenje gute? Aho yageze. Turararikirwa kureka iki rero? Aba Bisirayeli babwiwe byinshi. Uyu munsi wa none turararikirwa kureka ibyo twimitse mu mitima yacu, amafaranga, ubutunzi, ibyo turararikirwa kubireka. Ubusambanyi, ubujura, buri wese azi ikintu yimitse mu mutima we, arararikirwa kugira ngo rero abashe kukireka. Kuko nutakireka, ubwo urugamba rugiye kurema, ubwo duhanganye n'abanzi bacu, ibyo bintu wimitse mu mutima ntabwo uzabacika, kubera ko ahari tuzagera imbere bakubwire ko amafaranga utazongera kuyakoraho. Abo muri kumwe ku rugamba nawe ureba ubutunzi wabitse, ureba amafaranga wabitse kuri banke, ahari yashobora kuzatuma utsinda, ahari ishobora kuzatsindwa n'amazu meza nubatse, cyangwa se inka nziza mfite. Wibaze nanjye nibaze ko dusatiranye n'urugamba tukaba tugeze aho ruhinanye, ese tuzabasha gutsinda? Ese nta bwoba dufite? Ese bituremerera twambaye tubasha kubisiga? Nibuke Dawidi ngo agiye kurwana na Goliyati, bamwambitse imyenda ngo abona agenje gute? Imuremereye, abasha kuyishyira hasi. Nyamara ngo Dawidi yari yizeye kimwe nk'uko Abisirayeli babwiwe. Yaravuze ngo ni gute Umufilisitiya utakebwa ahangara gutuka Uwiteka? Dawidi yari afite ibanga ry'uko atari uri bugwane, ahubwo Uwiteka ari bugenze gute? Ari bumurwanirire. Abisirayeli rero nabo nta wundi wajyaga kubagwanirira, nta kindi cyajyaga gutuma batsinda. Bagombaga kumva amabwiriza bagasigara ari bake, abasigaye ari bake badafite ubwoba, nabo bakizera yuko Uwiteka Imana ari uri bugenze gute? Uri bubagwanirire. Natwe rero uyu munsi turabwirwa yuko hari uwaharuye inzira kandi akayiharuza iki? Amaraso. Uwo nguwo niwe witeguye kundwanirira, niwe witeguye kukurwanirira. Icyo usabwa ni ukumva amabwiriza gusa, ukumva icyo agutegeka uyu munsi kugira ngo abashe kugenza gute? Kukurwanirira. Reka tugende tujye mu Byahishuwe. Ibyahishuwe ni igice cyaho cya 20 ngana ku musozo, ntabwo jya nkunda kurambirana cyane. Ibyahishuwe igice cya 20 umurongo waho wa 7 ndetse n'uwa 8. Ubwo twari turi kureba urugamba, abantu bagiye ku rugamba hari amabwiriza bagomba kubahiriza. Iyo bamaze kubahiriza ayo mabwiriza rero babasha gutsinda urwo rugamba. Iyo abantu batsinze urugamba rero mu gisirikare ho bavuga ngo babongera amapeti cyangwa se bagahabwa ibyishimo. Mujya mubona abasirikari bariye barabyibushye, burayo bari ku rugamba siko bari bangana, baje bameze nk'abandi cyangwa se barananutse kubera imihangayiko bari barimo. Ngo ariko iyo bamaze gutsinda, bamaze kubona igihugu, nabo bagira umunezero ndetse bakishima. Ariko abatsinzwe bo nta byishimo bagenza gute? Baba bafite uko bamwe baba barapfiriye hehe? Ku rugamba. Ahangaha rero ku murongo wa 7 baravuze ngo unesha azaragwa byose. Unesha azagenza gute? Azaragwa byose. Bya bindi nababwiye, bya bindi duhatirwa kureka kugira ngo tubashe gukurikira tugere aho watumeneye amaraso, cyangwa se aho waduharuriye inzira yagenje gute? Yageze. Muri Yohana niho bavuze ngo dore ndarema ijuru rishya n'isi nshya, ibyo gukiranirwa kutazagenza gute? Kuzabamo. Kandi bakongera bakatubwira ngo nimwibikire ubutunzi bwanyu mu ijuru, ngo ingesi n'inyenzi zitagira ngo bazigenze gute? Ngo ziburye. Unesha azaragwa iki? Azaragwa byose, kuko byose byaremwe n'Uwiteka, kandi ibyo yaremye bigenje gute?
biri mu biganza bye. Icyo dukwiriye no kugira ngo tubashe kumvira amabwiriza. Nanjye nzaba Imana ye, nawe abe umwana wanjye. Ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, ariyo rupfu rwa kabiri. Ni ukuvuga ngo nta kindi, iyo abantu banze inyuma muri kumva, yego niba muri kumva ni byiza. Ni ukuvuga ngo rero abingibi nibyo twamaze kubona. Abantu bakunze bwa businzi, abantu bakunze ubusambanyi, abantu bakunze ibyo byose, amaherezo yabo ni urupfu rwa kabiri. Nk'uko twabibonye, iyo abantu barwana bamwe bakabona bagiye gutsindwa, basabwa kumanika amaboko. Iyo umusirikare amanitse amaboko aba yemeye ko yatsinzwe, kandi ntabwo yemera abandi bamufashe ntibemererwa kumwica. Natwe rero uyu munsi wa none, kubera yuko twamaze kubatwa n'ibyo ngibyo, turasabwa kumanika amaboko kugira ngo, kuko twebwe ubwacu ntacyo twakwishoboza, ahubwo Mwuka Wera aze ature muri twe, abe ari we wo kuturwanirira, abe ari we wo kudushoboza byose, kugira ngo kuri wa munsi uri izina twe kuzabagwa muri babandi bazaba mu rupfu rwa kabiri, ahubwo tuzishimire kumusanganira. Iryo ni ryo sengesho nakwifuriza buri wese mu izina rya Yesu. Itegeko rivuye mu ijuru, inkike zose zarari